Yasashimwe bene data. Turasuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Uyu munsi ni kuri Noheli 2020. Ni umunsi ukomeye cyane mu mateka y'isi n'ijuru, kuko uyu munsi twibuka umukiza wacu Yesu wavutse. Uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo, ni umunsi isi yabonye agaciro, ni umunsi isi abantu bongeye kumva ko bafite amahirwe, kuko mbere yaho byari bigoye, ariko Yesu amaze kuvuka isi yabonye ko amateka ahindutse. Kuko Yesu yaravutse, kandi avuka ari umuntu udasanzwe, kuko n'Imana yahinduye umuntu, hanyuma afite gahunda yo kugira ngo azaducungure, kandi yabigezeho, ubu twaracunguwe. Abamwemeye twese, abamwizeye, dufite agakiza k'Imana. Turi mu munsi rero mukuru wa Noheli, uyu munsi turabasuhuje, tubifurije Noheli nziza mwese. Abatwumva aho muri hose, dufite abakunzi hirya no hino. Kwizera Yesu TV ifite abakunzi hirya no hino. Turabasuhuje mwese mu izina rya Yesu, kandi tubifurije Noheli nziza ndetse n'umwaka mushya muhire w'2021. Turabasuhuje muri Afurika, dusuhuje inshuti zacu zo hirya no hino, ab'i Burayi turabasuhuje, turabasuhuje abo muri Canada, turabasuhuje abo muri Australia, turabasuhuje abo muri Asia, turabasuhuje abo muri Amerika. Canada na Amerika nkunda kubashyira hamwe, kuko turi hamwe twese. Mwese mwese turabasuhuje mu izina rya Yesu. Amina. Imana ibahe imigisha. Amina. Tugiye kwinjira mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana, ijambo Imana yaduteguriye kuri uyu munsi wa Noheli, ijambo ry'ihumure, ijambo ritwibutsa ko dufite Umukiza. Amina. Nta mpamvu yo kugira ngo abantu bihebe, dufite Umukiza. Krisimasi cyangwa uyu munsi mukuru wa Noheli ubaye mu gihe isi iri guca mu kigeragezo gikomeye cy'icyorezo cya COVID-19. Ni ikibazo kuko, ariko muhumure, dufite Yesu. Iyo dufite Yesu kandi gutyo, nk'uko bimeze nyine gutyo, dukwiye kumva dukomeye, kuko Yesu aba yiteguye kuba igisubizo, kuko arabishoboye. Kandi Yesu wacu, abenshi muri mwe cyangwa se twese ahubwo, ntawe utazi akamaro ka Yesu, kuko Yesu yagiye adutabara mu bintu bikomeye kandi mu bihe bitandukanye. Rero tugiye kumva ijambo ry'Imana, ariko reka nsabe umukozi w'Imana abanze asenge Imana. Adusenge. Mwami Yesu, turagushimye. Turagushimye kuri uyu munsi mwiza twibuka ivuka ryawe. Uyu ni umunsi ukomeye mu mateka y'isi n'ijuru. Uyu ni umunsi isi yaboneyeho inkuru nziza. Ubwo abamarayika babwiraga abungeri bati, tubazaniye inkuru nziza y'umunezero mwinshi ku bantu bose. Turagushimye Yesu ko wemeye kuvukira mu isi, kandi ukavukira ahantu hagayitse, ukemera ugaca bugufi kugira ngo utwireherezeho twese. Warakoze. Warakoze kwemera kwambara uyu mubiri. Mwami Yesu, ntabwo byari byoroshye, cyakora byari bikwiriye. Warakoze. Warakoze, turagushimye ko wemeye kwambara uyu mubiri, ukemera guca bugufi, ukemera kuvukira mu isi, ukemera Mwami kuza gukora umurimo ukomeye wo gucungura umwana w'umuntu, kandi warabikoze Mana, turabigushimiye. Turagushimira rero uyu munsi twibuka ivuka ryawe, ni umunsi unezeza abakwizera, ni umunsi w'ibyishimo. Tujya tubona abantu banezezwa n'iminsi mikuru y'amavuko yabo, abantu bagakora ibirori, ariko nawe Yesu, iyo turi kwibuka ivuka ryawe, biratunezeza twebwe abagukunda, twebwe abakwemeye, twebwe abakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu, natwe iyo twizihiza ivuka ryawe turishima. Turagushimira uyu munsi mwiza waduhaye. Turagushimira Mwami uburyo ukomeje kubera amaso abantu bose, abagukunda Mwami, turabizi ko nawe ubakunda kandi kubitaho.
wakoze rero gutanga umunsi mwiza ku bwoko bwawe wakoze kubwiye Noheli nubwo tuyijije mu bihe bigoranye ariko ibyo ntacyo biduhungabanyaho kuko uri Imana uri Imana kuko naho ibihe byahinduka we ntaguhinduka uri Imana y'ubukundo kandi ubutware bwawe buhora ari ubwo nyine uri Imana y'ubutware uri Imana y'imbaraga ni nawo mpamvu bakwiringiye tuba dukomeye ibihe byose kuko uri Imana ikomeye uri Imana ikomeye niye nayo mpamvu bakwiringira batajya bakorwa n'isoni kandi abagukurikira mana abagukorera bo ngabo ni babandi nyine nawe uyitaho ukagenda ubagire neza uko bukeye uko bwije dufite amashimwe rero afatika y'ibyo wakoze mu buzima bwacu kuva kuri Noheli y'umwaka watambutse kugeza kuri ingi y'umwami hari byinshi wakoze hari byinshi wakoze kimwe cyo warinze abantu warinze abantu kuko iyo tureba ibyariho n'ibyari bije n'ubyo byari biteye ubwoba warahabaye warahabaye Imana waratwimanye warahabaye warinze ubwoko bwawe warahabaye warinze imiryango warahabaye Imana warahabaye icyubahiro n'icyawe dufite amashimwe afatika rero kuko wabaye mu ruhande rwacu dufite amashimwe afatika kuko uri Imana idahinduka dufite amashimwe afatika cyane kuko uri Imana igira neza bugacya bukira uri Imana yo gusenga uri Imana yo gukorerwa uri Imana yo gusingizwa uri Imana yo guhimbazwa ibihe bidashira uri umwami ibihe byose Yesu icyubahiro ni cyawe turagushima rero umwami kuduhaye umwanya mwiza wo kuvuga ku ijambo ryawe ibi nabyo ni iby'igiciro ibi nabyo ni byo kugushimira Mana kuko si benshi bagira ayo mahirwe si na benshi bafite uwo muhamagaro ariko turagushima ko wabonye ko mu gihe gisa nk'iki Mana tugomba gukora umurimo wawe tukakuvugira tukakwamamaza tukavuga gukomera kwawe tukavuga imbaraga zawe tukavuga ubutabazi bwawe tukavuga kuriho kandi kuzahoraho igihe cyose turagushimira rero ko wadushyize muri uwo muhamagaro udukomerezemo kandi ukomeze kutwambika imbaraga kugira ngo tubashe kuvuga ibifasha imitima ya benshi tubashe kuvuga ibyo uduha Mana uturinde kuvuga ibyacu ngo tuvuge ibyawe urakoze rero Mana turaguhamagaye muri iki cyicaro ngo uzubane natwe abari uvuga Mana ijambo wateguriye ubwoko bwawe uyu munsi rigira aho ribakura naho ribashyitsa kandi icyubahiro cyose kibi cyawe tuguhaye umwanya wa mbere hagati muri twebwe ngwino uganze kandi utegeke icyubahiro cyose tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen urakoze cyane Mana ugire imigisha amen usenga amen usenze neza cyane amen tubanje kubabwira ku Kwizera Yesu TV ibifurije Noheli nziza n'umwaka mushya muhire y'2021 turi mu minsi abantu benshi bafite imitima idatuje kubera ko isi iri guca mu bihe bikomeye hari Noheli zatambutse inyinshi zatambukaga abantu bari mu byishimo gusa muri rusange abantu badahangayitse abantu bahura bakegerana abantu bakabasha kwegerana bakaramukanya bagakora iminsi mikuru bakajya mu nsengero bakegerana nk'uko bisanzwe bakajya mu mibatizo mu makwe mbese turi muri Christmas turi muri Noheli idasanzwe ariko turi kumva duhatwa kubabwira yuko nta gikuba cyacitse ni ikibazo kuko kuba iyo COVID-19 iri gutuma abantu batabasha kwegerana igatuma abantu baguma mu ngo zabo igatuma abantu buri wese ajya kure y'undi igatuma abantu n'abari gusenga bagasenga bapfutse iminwa COVID-19 igatuma abaririmbyi baririmba bapfutse iminwa mu nsengero ni ikigeragezo ariko ndagira ngo mbabwire ko ku Mana nta gikuba cyacitse natwe kandi ntigikwiye gucika kuko dufite Imana ntabwo dukwiye kureka Satani ngo ase nk'aho ategeka imitima yacu ngo atwihebeshe atume Noheli itambuka abantu bababaye batishimye mu by'ukuri nubwo tugeragezwa muri ibibazo nyine bya COVID-19 ariko ntidutume Satani atwishima hejuru tumwe mu mahirwe twime Satani amahirwe yo kutwishima hejuru twime Satani amahirwe yo kumva ko abakristo bagize Noheli ariko ikaba ibaye batishimye bababaye tumwereke yuko tutababaye kugira ngo atishima ntajya yishima n'ubundi Satani ariko tumwime ibyo ashaka tumwime kumva ko abakristo bababaye kuri Christmas kuri Noheli
oya ntabwo tubabaye oya ntabwo twihebye oya ntabwo ducitse intege Yesu wacu arakomeye Yesu wacu ni Imana Yesu wacu afite igisubizo kuri COVID-19 nta mpamvu kugira ngo nta mpamvu yuko isi yacu mu burongo ku munsi wa Noheli nta mpamvu yuko abakristo baboneka nk'abantu bihebye nta mpamvu yuko abakristo bamera nk'abatazi Imana kubera ikigeragezo cya COVID-19 nta mpamvu Satani tugomba amahirwe dufite Yesu wacu nubwo turi kugeragezwa ariko dufite Yesu kandi Yesu afite ukuntu azabigenza akadutabara urabona Satani turakwiyamye izina rya Yesu COVID-19 turakwiyamye izina rya Yesu twatiriye COVID-19 mu izina rya Yesu ngo igende ive mu bantu nive mu isi nigende igende abademoni turabirukanye mu izina rya Yesu imyuka mibi ishoreka icyorezo turabirukanye mu izina rya Yesu twatwika turakombora abadayimoni bose bashye izina rya Yesu turashaka yuko iyi Noheli yacu tugumane ibyishimo bya Noheli twashaka ko imitima yacu nubwo turimo guca mu bigeragezo by'iyi COVID-19 ariko ndashaka ko imitima yacu icya kuri Noheli rwose tugerageze duhamagare Yesu akomeze yuzure mu bugingo bwacu abuze imitima yacu kwiheba no kugira agahinda tureke Yesu ategeke akomeze ategeke imitima yacu tureke umunezero wa Noheli uboneke muri twe twimeze atana amahirwe yo kugira ngo twihebeshe dufite Yesu muhumure bene data rwose dufite Yesu nimwihebe Noheli rwose mwishime uko bimeze kose Pawulo yaravuze ati ndabivuze ngo mwishime ndetse nongeye mbisubiyemo ngo mwishime ntabwo arabibeho yuko hari ibigeragezo ariko yaravuga ati uko byamera kose umunezero Yesu atanga ntabwo uvanwamo n'icyorezo ntabwo uvanwamo n'ikigeragezo umunezero Yesu atanga cyangwa se amahoro Yesu atanga agumamo n'ubwo ibibazo byaba ari byinshi gute n'ubwo byaba bikomeye gute utwibuka yuko uko byamera kose dufite iwacu tuzajya tugomba kureba kure tukabaye uti no guturimo guca mu bigoye ariko dufite aho tuzajya dufite aho turi kujya dufite umwami wacu Yesu uri kumwe natwe kandi uri muri twe ntabwo turi twenyine turi kumwe na Yesu no guturimo guca muri ibingibi bimeze gutya ngo turi kumwe na Yesu rero tugiye gusoma ijambo ry'Imana uyu munsi turasoma n'ubundi ijambo rijyanye na Noheli Luka ibice 2:10-8 hari mugeze hepfo hariya wa 20 usome mu izina rya Yesu ereka tuhasome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice ni icya kabiri duhere ku 8 nk'uko babivuze tugeze ku 20 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo arati ngo marayika abwira abungeri ko Yesu avutse muri icyo gihugu harimo abungeri bararaga ku gikumba bahindana kurinda umukumbi wabo nuko marayika w'umwami Imana abahagarara iruhande ubwiza bw'umwami burabagirana ubagota impande zose bagira ubwoba bwinshi marayika arababwira ati mwitinya dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose kuko uyu munsi umukiza abavukiye mu murwa wa Dawidi uzaba Kristo umwami iki nicyo kiri bubabere ikimenyetso nuko nuko muri busanga umwana w'uruhinja nuko muri busange umwana w'uruhinja yoroshwe imyenda y'impinja aryamishijwe mu muvure w'inka muri ako kanya haboneka ingabo zo mu ijuru nyinshi ziri kumwe na marayika uwo zisingiza Imana ziti mu ijuru icyubahiro kibe icy'Imana no mu isi amahoro abe mu bo yishimira abamarayika bamaze gusubira mu ijuru abungeri baravugana bati nimuze tujye i Betelehemu turebe ibyabayeyo iby'umwami Imana itumenyesheje bagenda bihuta basanga Mariya na Yosefu n'umwana w'uruhinja aryamishijwe mu muvure w'inka babibonye babatekerereza iby'uwo mwana nk'uko babibwiwe ababumvise bose batangazwa n'ibyo abungeri bababwiye ariko Mariya abika ayo magambo yose mu mutima we akajya atekereza maze abungeri basubirayo bahimbaza bashima Imana ku byo bumvise byose no ku byo babonye
nkuko babibwiwe twakira ijambo ry'Imana. Amen. Urakoze cyane usabye neza ijambo ry'Imana. Amina. Okay, aya magambo ni amagambo dukunze gusomerwa cyangwa dukunze gusoma, ni amagambo azwi cyane, ni amagambo ajyanye na n'umunsi wo kuvuka kwa Yesu, amagambo avuga ukuntu abamarayika nyine baje kuvugana n'abungeri bababwira ko Yesu yavutse. Ni inkuru nziza cyane kuko mu mateka y'isi iyi ni inkuru ikomeye cyane, ni imwe mu nkuru zikomeye cyane isi yabashije kumva. Uyu munsi ndashaka ko tuvuga ku kintu kijyanye na n'itorero cyangwa se aho abantu basengera. Nk'uko mubizi insengero nyinshi ubu ngubu zirafunzwe kubera iki cyorezo nyine COVID-19 byatumye insengero zimwe zifungwa, ariko tugiye kureba ko ubwo nubwo insengero zafungwa abantu bashobora gusenga Imana. Amina. Abantu bashobora gusenga Imana kandi bashobora gukora urusengero rudafite inyubako. Yego. Tugiye kuvuga ku rusengero rudafite inyubako. Urusengero Yesu yabwiye abamusamariyakazi ngo abasenga Imana by'ukuri bazajya basenga Imana bayisenga mu kuri no mu mwuka. Ntabwo yavuze byanze bikunze muzamuri mu nsengero. Nabyo ni byiza, kugira insengero ni byiza cyane, ariko n'igihe zitabonetse n'igihe hatabonetse uburyo bwo kuzijyamo abantu bashobora gusenga Imana batari mu nsengero. Nicyo tugiye kuvuga muri aka kanya. Gusenga Imana uri ahantu hatari inyubako y'urusengero, kandi hakaba amateraniro yujuje ibyangombwa nk'aho uri mu rusengero. Hakabaho uburyo bwose buteganyijwe mu rusengero kandi nta nyubako. Muri iki gihe turimo iki cyorezo COVID-19, abantu nubwo babujijwe gusenga mu buryo bw'insengero, ariko abantu bakunda Imana, abantu bafite ishyaka ry'umurimo w'Imana, abantu bashaka kubona Imana, abantu bashaka kwegera Imana, ntabwo byabujije gusenga ariko badasengera mu nyubako. N'ubu ngubu muri kutwumva, muri kutubona tutari mu nyubako y'urusengero, ariko turi kuvuga ijambo ry'Imana kandi murabasha kuryumva, ndetse dushatse twahimbaza Imana n'ubu ngubu, mbese dushatse kwagira na korari hano rwose tugahimbaza Imana, ibintu byose bigakorwa, gusenga bikabaho, yewe ibintu byose byakorwa nta nyubako. Tugiye gukorera muri iri jambo ko habayeho urusengero rudafite inyubako. Habayeho urusengero hano rudafite inyubako, kuko ibintu bikorerwa mu rusengero byakorewe muri iri jambo tumaze gusoma nonaha. Nk'uko umaze kudusomera ngo marayika w'umwami Imana abahagararira iruhande, ubwiza bw'umwami burabagirana, bubagota impande zose, bagira ubwoba bwinshi. Mutege amatwi mwumva ahangaha. Rero marayika arababwira ati, mwitinya, dore ndababwira ubutumwa bwiza. Ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose. Ubwo butumwa ni ubuhe? Kuko uyu munsi umukiza abavukiye mu murwa wa Dawidi uzaba Kristo umwami. Ubutumwa bwiza buravuzwe, ijambo ry'Imana riravuzwe, ijambo ry'Imana riravuzwe. Nta nyubako tubona hariya, amareka bavugaga bari hejuru aho ngaho, abungeri nabo bari hasi bareba hejuru. Nta nyubako yubatswe aho kanya ngo tuyibone, nta rusengero rwubatswe hariya hantu. Ariko mareka ababwira ko abazaniye, ababwira ko ati, ndababwira ubutumwa bwiza. Mareka avuga ubutumwa bwiza, mareka abwira ubutumwa bwiza abungeri cyangwa se abashumba, mareka avuga ijambo ry'Imana, mareka avuga ijambo ry'Imana nta nyubako iri aho ngaho, mareka avuga ijambo ry'Imana nta fondasiyo n'amatafari bazamuye ngo hanyuma bubake banasakare hanyuma bashyiremo n'intebe abungeri bicare. Mareka ababwira ko ati, ndi kubabwira ubutumwa bwiza, ababwira yuko ari kuvuga ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi. Kuko ubundi ubutumwa bwiza ni ubutumwa buzana umunezero mwinshi. Ubutumwa bwiza ni ubutumwa buva n'umuntu mu bwihebe. Ubutumwa bwiza ni ijambo rivugwa rihumuriza imitima. Ubutumwa bwiza ni ijambo rizana ibyiringiro mu muntu wihebye,
ni jambo riza rifasha imitima ubutumwa bwiza nibwo bukenewe muri iki gihe turashaka ijambo ry'Imana rihembura imitima turashaka ijambo ry'Imana rifasha imitima turashaka inkuru nziza turashaka ubutumwa bwiza turashaka ubutumwa bwiza buvuga ngo ikiza k'Imana turashaka ubutumwa bwiza butuma abantu bamenya ko hari umukiza wabonetse turashaka ubutumwa bwiza butuma abantu bihana bagakizwa turashaka ubutumwa bwiza butuma abantu bizera umwami Yesu turashaka ubutumwa bwiza bwerekana ko hari igisubizo ku kibazo cy'umunyabyaha turashaka ubutumwa bwiza bwerekana ko Imana yashyizeho igisubizo ku bantu bose kugira ngo abahungiye muri Yesu bose babone agakiza k'Imana. Twashaka ubutumwa bwiza. Twashaka ubutumwa bwiza. Mariya ati mbazaniye ubutumwa bwiza. Ndi kubabwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi. Ntabwo ari ubutumwa bw'umubabaro, ntabwo ari ubutumwa bwo guca intege, ntabwo ari ubutumwa bwo gusesereza abantu, ntabwo ari ubutumwa bw'amatiku, ntabwo ari ubutumwa bw'inzangano, ntabwo ari ubutumwa bwo guca abantu nk'ibice, ntabwo ari ubutumwa bwo kwigizayo bamwe, ntabwo ari ubutumwa bw'ubwibone, ahubwo ni ubutumwa bwiza kandi bw'umunezero mwinshi. Ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi. Turakubabwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi wo kuri Noheli. Kuri Noheli ni ubutumwa bwiza tufite bw'umunezero mwinshi. Uzaba ku bantu bose. Kuko hari impamvu ubwo butumwa buzaba umunezero mwinshi. Nuko uyu munsi niko Mareka yavuze kuko uyu munsi umukiza abavukiye mu murwa wa Dawidi numva ko kuvuka kwa Yesu bizanira abantu bose umunezero mwinshi. Kuvuka kwa Yesu buzanira abantu bose ibyishimo. Kuvuka kwa Yesu bizanira abantu bose igisubizo. Kuvuka kwa Yesu ni ubutumwa bwiza ku isi kuko amateka yahise ahinduka. Kuko umukiza yavutse atavukiye mu murwa wa Dawidi uzaba Kristo umwami. Mareka akomeza asobanura, urumva Mareka ari kubwiriza rwose, yarabwirije ari kuvuga ubutumwa bwiza. Yabaye pasitoro, nuvuga ngo n'amateraniro yari hariya harimo umupasitoro harimo n'abakristo. Umupasitoro ni uriya Mareka uri kuvuga, hanyuma abungeri ni abakristo bicaye mu ntebe cyangwa se n'abandi baje n'abashyitsi bajemo yenda. Hanyuma turaza kubona ko mu kanya hari na korali yari ihari icyo gihe. Urumva ni amateraniro yujuje ibyangombwa, harimo umupasitoro, harimo abateze amatwi, hanyuma akabamo na kwaya, akabamo na korali ihimbaza Imana. Yenda igitabaye no gutanga amaturo ariko byaje gukorwa nyuma nabyo. Urumva urusengero rushobora kuboneka nta nyubako. Ntimwitwaze, ntitwitwaze ko turi mu gihe insengero zifunzwe, amateraniro yaba burya nta nyubako ihari. Hari uburyo bwinshi, uburyo bwa social media, bwa YouTube, nabwo ni bumwe mu buryo. Aha ngaha tubonye ko Marayika yakoresheje amateraniro hariya akomeye cyane nta nyubako. Nuko Marayika akomeza avuga ati, iki nicyo kiri bubabere ikimenyetso, nuko muri rusange umwana w'uruhinja yoroshwe imyenda y'impinja aryamishijwe mu muvure w'inka. Urumva yavuze inkuru nziza, avuga yuko abazaniye inkuru nziza ko ari kubabwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose. Hanyuma avuga ko ari uko kubera ko umukiza yabavukiye mu murwa wa Dawidi kandi azaba Kristo umwami. Hanyuma asobanura impamvu y'ibyo byishimo byinshi, asobanura impamvu y'ayo magambo. Avuga yuko ikibabera ikimenyetso ni uko ari busange umwana w'uruhinja yoroshe imyenda y'impinja aryamishijwe mu muvure w'inka. Urumva ari gusobanura, yabanje kuvuga inkuru, inkuru nziza, yabanje kuvuga ubutumwa bwiza, yabanje kuvuga ijambo ry'Imana yatumwe. None asobanura abwira abungira ati, muri bubone ikimenyetso ibintu babwiye si ukuvuga ngo ni ibintu ndi kubabwira gusa bidafite proof. Muze kugenda namwe muraza kubyibonera, muraza gusanga umwana w'uruhinja yoroshe umwenda y'impinja aryamishijwe mu muvure w'inka. Iki nicyo kiri bubere ikimenyetso, mumenye yuko rwose ibyo ndi kubabwira ari ukuri. Kuko yavuga ati, abo ndi kubwira ni abantu wasabwira bari gushidikanya, ariko ninde ageza kuvugana namwe mugende nawe murebe ko ibyo mbabwiye atari byo. Muraza gusanga umwana w'uruhinja aryamishijwe mu muvure w'inka rwose. Ababwira byose ko biza kugenda. Noneho rero nababwiye ko uyu Marayika ni pasitoro uri kwigisha abantu bari imbere ye, tuvuga abakristo cyangwa n'abandi baje b'abashyitsi.
none ngo muri ako kanya ngo haboneka ingabo zo mu ijuru nyinshi ziri kumwe na marayika uwo zisingiza Imana ziti urumva ni indirimbo ni kwaye ni kurari rwose yes nuko abungire bagiye kubona babona mbese amaso yabo arahumuka bagiye kubona babona muri ako kanya ngo haboneka ingabo zo mu ijuru nyinshi urumva marayika yatangiye ari umwe ariko aho mu yamaso cyangwa se Imana ihumuye amaso y'abungeri babona ahubwo hari abamarayika benshi ari kumwe n'abamarayika benshi bamukikije noneho abo marayika bose icyo bakoze cyo bahise batangira korari ni kwaya baririmbira Imana basingiza Imana bati mu ijuru icyubahiro kibe icy'Imana hanyuma no mu isi amahoro abe mu bo yishimira amina iyo ni indirimbo nziza ndayikunda irimo amagambo meza kuko baravuye mu ijuru bavuga bati aho tuvuye mu ijuru ijuru tuvuyemo ni uko rimeze harimo icyubahiro cy'Imana gitangaje ubwo rero iki cyubahiro cy'Imana rwose ni kibi cy'Imana koko ariko nanone namwe mu isi mwabungerwe n'abandi mwese muri mu isi amahoro abe mu bo yishimira amahoro abe mu bo Imana yishimira abo Imana yishimira ni bande ni abantu bari gushaka kumva nyine ubutumwa bwiza bari gushaka kumva icy'ijuru ritangaje abantu bari gushaka Imana abantu bari gushaka kwemera Yesu abo ngabo ngo amahoro abe muri abo bantu urumva ko iyi ndirimbo nayo iyi kwaya iyikorera yaririmbye indirimbo irimo amagambo akomeye ari kuvuga ijuru akavuga n'isi akavuga ibikorerwa mu ijuru akavuga n'ibikenewe ku isi abavuga ko mu ijuru hari icyubahiro cy'Imana hanyuma ariko bavuga ko no mu isi bakeneye amahoro ariko ayo mahoro abantu bakwiye kuba abantu Imana yishimira abantu bakwiye kuba abantu Imana ibona ko bayakwiye abantu bakwiriye amahoro ni abantu Imana yishimira abimana ibona ko bayiha icyubahiro abo bantu amahoro agomba kubazamo agomba kubazaho abareka bari iyi ndirimbo nziza cyane ubwo rero mu nshya make muri aya materaniro adafite urusengero rwubatse harimo umupasitoro ari we uyu marayika wavugaga ubutumwa bwiza hanyuma hakaba n'abakristo cyangwa se n'abandi bantu bateze amatwi abungeri hanyuma habonekamo na kwaya ingabo nyinshi zo mu ijuru ziri gusingiza Imana ubutumwa nabwo mu ndirimbo hajemo ubutumwa bivuga ko mu ijuru hari icyubahiro cy'Imana rwose ati niho tuvuye twiviriyeyo n'ibintu bikomeye mu ijuru hari icyubahiro cy'Imana teye ubwoba gikomeye cyane ariko mu isi namwe iyo tubitegereje dusanga mukeneye amahoro isi ikeneye amahoro ariko noneho kugira ngo muyabone mube babandi mube abantu Imana yishimira bayihe icyubahiro icyo cyubahiro cyo mu ijuru no mu isi mukizamure mu gihe Imana noneho nayibaha amahoro kuko umuntu yakeneye mukeneye amahoro muri iyi si hanyuma Imana yihabwa icyubahiro cyayo urumva ko marayika yavuze marayika wa mbere uriya umwe wavuze wenyine yavuze ibijyanye n'ubutumwa bwiza azaniye isi noneho amarayika bamukikije bavuga uko ibintu bimeze bati mu ijuru hari icyubahiro gitangaje cy'Imana noneho no mu isi namwe ni mukiyihe hanyuma namwe Imana ibahe amahoro kuko murayakeneye muboneke muri abantu Imana yishimira nayo ibahe amahoro kuko iraza kubaha amahoro byanze bikunze kuko nimuyishimira byanze bikunze namwe irabaha amahoro kandi ibanezeze aya ni amagambo rero yerekana yuko mu by'ukuri mu bihe turi gucamo gusenga Imana kugira amateraniro rwose yemewe n'Imana yemewe n'ijuru birashoboka nubwo nta nyubako waba urimo tubona ko ahangaha habaye amateraniro adasanzwe amateraniro yujuje ibyangombwa harimo ijambo ry'Imana ryavuzwe na marayika harimo indirimbo yaririmbwe n'abamarayika abandi bamukikije harimo abumvaga ijambo ry'Imana aribo bungeri kandi barumviye kuko tubona yuko hepfo ngo bahise bagenda ngo bihuta ngo basanga Mariya amarayika ngo bamaze gusubira mu ijuru abongere baravugana bati nimuze tujye i Betelehemu turebe ibyabayeyo ibyo umwami Imana itumenyesheje ngo bagenda bihuta bagenda bihuta basanga Mariya na Yosefu n'umwana w'uruhinja ajyanishijwe mu muvure w'inka nk'uko nyine babibwiwe iyo umaze kumva ijambo ry'Imana haguruka wihuta ushyire mu bikorwa ibyo wumvise ugaragaze yuko ari cyo wumvise ugaragaze ko Imana yavuze kandi wabyumvise ntabwo babyumvise ngo bagumaho ngo bahagurutse bihuta bajya kureba ibyo bintu kuko basanga nibyo Imana yacu idufashe
kujya tugira amateraniro nubwo tutari mu nsengero zubatse bamwe na bamwe ariko tugira amateraniro adasanzwe iyo atari mu nyubako zubatswe zisanzwe kuko birashoboka yuko twagira ibihe byiza n'Imana yacu tutari mu nsengero zubatswe birashoboka ko twagira ibihe byiza tutari mu nsengero zubatswe birashoboka yuko Imana yavuga tutari mu nsengero zubatswe birashoboka yuko twahimbaza Imana tutari mu nsengero zubatswe birashoboka yuko twabanye Imana yishimira ndetse tukagenda tukashyira mu bikorwa byo twumvise nubwo nta nyubako z'usengero twatubona imbere yacu bene data iri jambo ridukomeze twumve yuko igihe cyose bishoboka yuko twaba abantu banezeza Imana nubwo nta sengero zubatswe dushobora kurema insengero mu buryo bw'umwuka tugakora imirimo yose agomba gukorwa nk'aho turi mu nsengero zubatswe mbere yuko nsenga ijambo riramfashije ijambo riramfashije kuko iyi ndirimbo abamarayika baririmbye ndayikunda cyane iyo ivuga ngo mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana no mu isi amahoro abe mu buyishimira ahantu ndahakunda cyane kuko haranezeza mu by'ukuri isi ikeneye amahoro isi ikeneye amahoro tuvugishije ukuri abantu bakeneye amahoro abantu bakeneye amahoro abantu bakeneye gutuza abantu bakeneye umutekano abantu barashaka amahoro kandi Yesu ajya gusubira mu ijuru yabonye ko tuyakeneye aravuga ati mbasigiye amahoro bahaye amahoro yanjye ntabwo mbaha nk'uko abisi batanga oya mbasigiye amahoro mugubwe neza aya mahoro Yesu atanga rero nta nk'uko mwatangiye mubivuga nta kintu kiyakura mu mitima y'abizera nubwo haza ibyorezo nk'uko abana b'Imana bahora n'amahoro mu bihe byose abana b'Imana bahora n'amahoro abana b'Imana bahora bashima abana b'Imana bahora banezerewe ndabikunda cyane iki kintu cy'uko iyo twubashye Imana nayo iduha amahoro ndahakunda cyane kandi ibyambere isomo rikomeye iyo ubaye mu Mana cyane ugashaka Imana ukayicyubahiro cyayo ugahora wumva ufite inzara n'inyota byo gukomeza kuba muri yo no gukomeza kuyishaka no gukomeza kuyimenya byisumbuye no kuko gushaka kumenya icyo ishaka icyo gushakaho mbese umutima wawe ugahora utekereza ku Mana kwicarukana bitekerezaho burya njambwira abantu ko tugeze mu minsi abantu bagomba gutekereza cyane abantu bagomba gutekereza cyane muri uwo gutekereza kwacu rero ntabwo tugomba gutekereza ku bintu byo mu isi gusa ngo tujye mu bushakashatsi bwo by'ibyo mu isi gusa nabyo nibyo birakorwa ariko no mu by'Imana abantu bari bakwiye kubanza kujya bicara bagatekereza bagatekereza bakamenya iby'Imana ishaka umuntu agakora meditation akisubiramo akamenya uko ahagaze akisuzuma akamenya ibyo yisha akabikiza akihana akamenya ibyo agomba gukora kugira ngo anezeze umutima w'Imana bisaba gutekereza gutekereza ugaha Imana umwanya wo kuyitekerezaho umwanya wo kuvugana nayo umwanya wo kuganira nayo umwanya wo kumenya ibyo ishaka n'ibyishima kandi ibyo tubikura mu ijambo ryayo niyo narakunze ko ab'Imana yishimira ab'Imana ibona ko bafite imitima iboneye bafite imitima yishaka bafite imitima ihimbaza imitima yikorera imitima yita ku byayo Imana ibaha amahoro bene data dukeneye amahoro nubwo ibihe bitameze neza ariko abana b'Imana barangwa n'amahoro nukuri pe nagira ngo mbabwire ngo abana b'Imana barangwa n'amahoro Imana ikaguha umunezero Imana ikaguha umutima unyuzwe umutima unezerewe umutima utikanga ikibi umutima uryama ugasinzira kubera ko Yesu atubereye maso iri jambo ndarikunze rero kuko amateraniro koko nk'uko mubivuze yarabaye kandi agira umusaruro bisobanura ngo mu by'ukuri igihe tukoze amateraniro nk'uko bijya bitanga umusaruro bitanga umusaruro ntitukumve ubutumwa bwiza ngo tubupfushe ubusa ntitukumve ubutumwa bwiza ngo tubuziyeho tubwumviye ahubwo tujye dushyira mu bikorwa ngo uyu munsi nimwumve ijwi ryayo ntimwinangire imitima Imana iturinde kwinangira imitima ahubwo tugerageze gukora ibishoboka byose dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ibindi byose bizabitwongera bene data Imana ibaha umugisha amena kadusenga Imana Mwami wacu Yesu turagushimye kuri Imana itanga amahoro cyubahiro ni icyawe mu ijuru ntawe muzagisangira Imana y'ubutware Imana ikomeye Imana y'icyubahiro gitangaje bizima bine bihora bikwikubita imbere Mana ushimwe shimwa ko wemeye kuvukira muri iyi si kandi ukayiha amahoro nyamara watanze amahoro nubwo abantu bayibuza
nubwo isi igenda ibuza abantu amahoro satani ntabwo yicaye dayimoni ntabwo bicaye ariko nyamara amahoro warayatanze kandi uburyo bwo kuyabona twabibonye ni ukukubaha ngo amahoro abe muba wishimira ni bande wishimira mu gihe nk'iki nabaguha icyubahiro cyawe nabakora ubushake bwawe nabagenda nk'uko ijambo ryawe rivuga nabagerageza igihe cyose gushaka mu maso hawe no kumenya ibyo ushima Yesu icyampa abantu bakabyumva icyampa abantu bakabimenya bakamenya kugushaka bakamenya kuva mu bibi bagakora ibyiza mwese ntuko nukora ibyiza ntuzemerwa uha abantu gukora ibyiza kugira ngo bashyikire amahoro yawe uha abantu gukora ibigushimisha kugira ngo bashyikire amahoro yawe kuko mu isi amahoro aba mubo wishimira urakoze rero ko umeneye izibanga bamwe twari tubizi abandi ntabwo bari babizi ariko mu by'ukuri abanyamahoro nabo baha imana abagira amahoro ab'imana iha amahoro ikabaha gutuza n'abayiringira n'abakire yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo n'abagendana na yesu mu bikorwa byabo n'abibitse umwami yesu agategeka ubugingo bwabo bakemera guhindura ingeso zabo mbi bagakora ibyiza abo nibo barangwa n'amahoro ya yesu Yesu icyubahiro ni cyawe Mana urakoze kubw'ijambo ryiza urakoze kujambo tubwiye kuri uyu munsi mwiza wa Noheli Mana icyubahiro kibi cyawe turongeye turakizamuye icyubahiro ni cyawe bihe bidashira uri umwami w'icyubahiro turongeye turakiguhaye Mana turongeye turakizamuye Yesu mutanga bugingo icyubahiro ni cyawe hamahoro isi Mana abakwiringira bahamahoro abagutegereje bahamahoro abagushaka bahamahoro nkuko wabivuze Mana abakozi bawe bahamahoro abagushaka kumanywa na nijoro baha amahoro abo bose bafite imitima imenetse baha amahoro Mana Mana abo bakeneye amahoro nkuko wabivuze ko abo wishimira bazagira amahoro turagushimye mwami kubw'iryo jambo ryiza utubwiye uduhe kurangwa n'amahoro yawe iminsi yose nawe icyubahiro kibi cyawe iminsi yose byose tubisabye mu izina ryawe Yesu amen amen Imana bahimigisha bene data amina izina rya Yesu amina amina.